Alright, twongeye kubaha ikaze mwebwe mudahwema kudukurikira gatanu kandi kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube, aho tubagezaho amakuru agiye atandukanye, amakuru menshi cyane aba agisohoka, amakuru yizewe aba agisohoka avugwa haba hano mu Rwanda iwacu ndetse no hanze yarwo i Bwotamasimbi. Turabashimira mwebwe dusanzwe tubana, mwebwe mwabasha gukanda subscribe, muri abantu b'ingenzi cyane, ndetse nawe uri mushya kuri uyu muyoboro turagusaba gukanda subscribe kugira ngo utajya ucikwa n'inkuru zigiye zitandukanye tubagezaho umunsi ku wundi, kandi bizakugira umumaro igihe wakanze subscribe kuko uzahora uri update ku makuru yose aba agisohotse. Rero twihuse tudatinze mu magambo, nk'uko mubibona kuri iyi foto, ni inkuru ituzanye kubabwira, ni inkuru yasohotse kuri uyu munsi, aho ari inkuru idashimishije yagiye ikwirakwira ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga z'aba bana, nk'uko mubibona kuri iyi foto ni Ishimwe Vestine, bivuga ko ashobora kuba arembye arwariye mu bitaro bya CHUK, niyo mpamvu byagiye bikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko ku rubuga rwe rwa Instagram ndetse no ku rubuga rwa Irene Murindahabi ariwe manager wamenyekanye kuba acungira imari bano bana uko ari babiri, Vestine ndetse na Dorcas. Ariko iyi nkuru yacu tugiye kugaruka cyane cyane kuri Ishimwe Vestine, bivugwa ko ashobora kuba afite ikibazo cy'uburwayi, arwaye cyane arembye, arwariye hariya mu bitaro bya CHUK. Rero ni inkuru twabonye turavuga ngo reka tuze tuyibagezeho kugira ngo mubashe kumenya amakuru, kandi tuze gukora n'igikorwa cy'urukundo tubasengera kugira ngo Imana ize kubana n'uyu mwana w'umukobwa, umwana w'umukobwa wamenyekanye wamamaye cyane mu Banyarwanda ndetse waje kwigarurira imitima ya benshi mu Banyarwanda bitewe n'umurimo mwiza akora, umurimo wo gukwirakwiza ubutumwa bwiza abicishije mu ndirimbo. Ariko niyo isi tubayemo niko imeze, kubera ko atameze neza bitewe n'ibibazo by'uburwayi, aho abaganga bari gutangaza ko ashobora kuba afite n'indwara imukomereye, indwara itamworoheye. Rero nk'icyo dusabwa ni ukugira ngo nk'Abanyarwanda, nk'uko dusanzwe tuvuga ko dukunda aba bana by'umwihariko uyu Vestine urwaye, turusheho kumusengera kuko inkunga y'amasengesho irakenewe cyane kugira ngo abe yamera neza. By'umwihariko nk'uko tubizi yari afite gahunda y'ubukwe, kubera ko cyane cyane no mu minsi ishize bari bamaze gukora ubukwe mu murenge, nubwo bashatse kubigira prive ariko byarangiye bimenyekanye, kuko bitewe n'uburyo aba bana bamamaye, by'umwihariko uyu nguyu turi kugarukaho cyane ufite iki kibazo cy'uburwayi. Niyo mpamvu rero amasengesho akenewe, kuko twabimenye kuba twavuze ngo reka tubagezeho iyi nkuru kugira ngo mubashe kuba mwatanga icyo mufite, by'umwihariko inkunga y'amasengesho ikenewe cyane kugira ngo uyu mwana w'umukobwa Imana ize kumukorera ibitangaza, abe yamererwa neza, aze gukira kugira ngo nyuma yaho azigaruke mu buzima bwe busanzwe bwa buri munsi, kandi azabashe no kugira ubukwe bwiza. Kandi nyuma yaho kandi Imana igakomeza kumukomereza impano ku buryo yazakomeza umurimo we yahisemo, umurimo wo gukwirakwiza ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo. Rero ni inkuru yababaje abatari benshi nk'uko mwabibonye na manager wabo Irene, ni inkuru yabashe kuba yamubabaza, nk'uko yabivuze ku rubuga rwe avuga ko cyangwa se atangaza ko uyu mwana w'umukobwa afite ikibazo cy'uburwayi, ko ashobora kuba arembye arwariye hariya mu bitaro bya CHUK, akaba yadusabaga rero ngo nk'Abanyarwanda tugaragaze umutima ukunda, tubasengera cyane, tubazirikana, tubasabira Imana kugira ngo ibe yakora ibitangaza, ize kuba yatuma uyu mwana w'umukobwa aza kumererwa neza cyangwa se aze kuba yakoroherwa kugira ngo ibikorwa byinshi yapanze biri imbere cyangwa se indi mishinga yose afite yateguye kuzakora, azabashe kuba yabikora neza bitewe n'uko Imana yamukoreye ibitangaza, akabasha kuba yarenga iki gikombe arimo cy'uburwayi. Kandi twizeye ko kuko nk'uyu mwana twari twaramumenye ko ari umwana ufite imico myiza, twizeye ko Imana iraza kubikora. Niyo mpamvu tubashimira mwebwe mwabanye natwe kuri uyu muyoboro. Ciao ciao.